abakinnyi ko ari 79 baturuka mu makipe 16 yitabiriye Tour du Rwanda y'umwaka uko bakinnyi bakanarangiza etape ya mbere yazengurukaga Rwamagana ni nabo bahagurutse Kicukiro mu mujyi wa Kigali berekeza ihuye bageze Sonatibe bakata berekeza kuri Prince House maze bazamuka berekeza Kisimente baca imbere yo kwa Rando Gishushu nahazwe nko kwa Police Deni bakata berekeza Kakiru kuri Police bamanuka ku Kinamba na Nyabugogo maze bageze ku giti cy'inyoni kuri station Jemeka ni nabwe kilometero cya mbere cyatangiye kubarwa ibizwi nka Depart Reyer ubwo bazamukaga gasozi berekeza muri centre ya Ruyenzi aha natangirwaga amanota yo kuzamuka Manizabayo Eric uzwi nka Karadio yahageze ari imbere akurikirwa na Didier Munyaneza aka Mbappe abakinnyi bose bongeye kugendera hamwe maze barenze bishenyi bagana mu nkoto Mugisha Samuel wa Team Rwanda Uwizeye Jean-Claude wa Pays des Olonne Cycliste d'Orimier na Haile Michael Mulu ukinira ikipe y'igihugu ya Ethiopia bavuye mu bandi bazamuka ku Kamonyi bonyine batambika nkoto yose bacurika ku rwibutso rwa Kamonyi bazamuka berekeza Rugobagoba na Musambira ari nako bagenda bongera ibihe kuri peloton bazamuka ku kivumu cya Mpushi binjira Muhanga n'ibitambika bya Ruhango bagifite imbaraga maze bagera Inyanza bongera ibihe bigeze ku minota 3 n'amasegonda 48 ubwo baburaga ibirometero 3 gusa ngo basoze muri bamwe 3 bari bari imbere Mugisha Samuel yakoreye attaque kuri Mise Nationale arinda agera mu murongo wenyine atsinda etape ya Kigali Huye yareshyaga n'ibirometero 120 na metero 500 akoresheje amasaha 3 iminota 8 n'amasegonda 56 Jean-Claude Uwizeye na Mulu baje nyuma y'amasegonda 21 naho igikundi cyari kirimo na Azedine Lagabe wari wararanye umwenda w'umuhondo cyaje kibowe na Didier Munyaneza nyuma y'iminota 3 n'amasegonda 28 Mugisha wanayise yambara umwenda w'umuhondo ngo ntiyakoze attaque kubera amabwiriza y'umutoza ahubwo ngo ni icyemezo bwite yafashe aragenda kugeza atsinze intego ye ngo nuko utazarekura uyu mwambaro byabimeze neza kuko gahunda twe dufite ni nkaho twabikoze nkuko twe twabipanze ariko ntago twe dufite gahunda yo kwataka ariko yigeze mu mpande ibintu byose birahinduka byabaye ngombwa ko tubasha kubona ukuntu uriya wari wambaye mayojo n'ukuntu ameze muri ya misozi mpita numva ko ngomba kugerageza kwataka maze kugenda mbonye dufite iminota 3 numva ko byose bishoboka ntago nacitse intege twakomeje turakora mbona tugeze hano uyu munyetiopia mwagomba kumubara gute we na Claude kugirango twatsinda mwese ntago ntekereza ko yari kudutsinda turi abanyarwanda babiri n'umwe niyo twari nta kintu yigeze akora ni kuvuga ngo mu mukino w'amagare twahise tuvuga ko muri 5 bya nyuma turi buze kumwataka kandi niko byagenze ntago nkeka ko yari kudutsinda mu birometero 3 bya nyuma navyaterekana atake ndebe kuko uri umunyetiopia yari yanze gukora nago muzi wenda hari igihe twari kumugeza ku murongo akadutsinda ariko navuze ati ngiye kwataka nankurikira Claude arataka namukurikira nongere natake mpaka tugeze mu murongo usibye no gutwara etape ndetse no kwambara umwambaro w'umuhondo Mugisha Samuel yanahembwe nk'umunyarwanda wahize abandi umunyafrika waje imbere umukinnyi muto waje imbere y'abandi ndetse n'ikipe ya Team Rwanda ihembwa nk'ikipe ihiga izindi Uwizeye Jean-Claude yahembwe nk'umukinnyi uhatanye kurusha abandi Meyer Combatif naho Haile Michael Mulu ahembwa nk'umuzamutsi mwiza Meyer Grandpeur ese ko Mugisha araranye umwenda w'umuhondo kandi akaba atakwifasha kurinda ikipe ye iri tayari kumufasha kutawamburwa Munyaneza Didier ukinana na Mugisha avuga ko biteguye kandi ngo ntabwo babwe imisozi bafite Uyu munsi byaba bikomeye cyane kuko uyu munsi wagaragaye nkaho nta n'amayojone yarimo kuko mwabonye amayojone ko yabyitaje wabaye umunsi ukomeye cyane kuko buri kipe yageragezaga kwataka ibi bintu bikomeye gusa bitewe n'imipango twe dufite amabwiriza y'umutoza tugira amahirwe birakunda nibwo bamugisha gukora breakaway andi makipe yategereje ko amayojone aze gucesinga natwe tumvaga ko ari bucesinge arabyihorera ubwo biza kuduhira birangira amamugisha wa semira minota bagera ku cyo bashakaga ni ukuvuga ngo kuko nta muntu wari urimo gukontorora habagaho amatake nabo bashaka kwataka ngo bitware gusa icyo twakoraga twagageza gukurikira buri muntu wese ushaka kugenda akurikiye ashaka gukora breakout twamukurika tukamugarura hafi ku buryo atabasha kugenda Mugisha Samuel uza ku mwanya wa mbere ku rutonde rusange classement général akurikiwe na Jean-Claude Uwizeye akamurusha amasegonda 21 Azedine Lagabe n'uwa kane akaba arushwa na Mugisha iminota 3 n'amasegonda 4 Ndayisenga Valence wari waje imbere mu Banyarwanda kuri etape ya mbere y'Irwamagana aza ku mwanya wa 8
akarushwa na Mugisha iminota 3 n'amasegonda 16. Adrien Niyonshuti ukinira ikipe ya Sampada ni wa 45 ararushwa iminota 3 n'amasegonda 48. Mu bakinnyi 79 bahagurutse kuri uyu wa mbere, batatu ntibarangije isiganwa barimo uwo mu ikipe ya Sampada yo muri Afrika y'Epfo, uwa SNH Vero ya Cameroon n'uwo mu ikipe ya Novo Nordisk yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma ya etape ya kabiri hagurukaga mu mujyi wa Kigali yerekeza mu mujyi wa Huye ku ntera y'ibirometero 120 na metero 500 yegukanwa na Mugisha Samuel. Abakinnyi bose bakomoka mu makipe 16 yitabire Tour du Rwanda y'uyu mwaka bararihuye kuri uyu wa kabiri. Netape ndende isumba izindi ingana n'ibirometero 199 na metero 700. Kuri uyu wa kabiri abakinnyi bakomoka mu makipe 16 yose yitabire Tour du Rwanda y'uyu mwaka barahaguruka ihuye berekeza Musanze, intera y'ibirometero 199 na metero 700. Baraci Muhanga bakate mu ngororero, nibagera ku Mukamira bakate berekeza mu mujyi wa Musanze. Barahaguruka saa 2 n'igice, bikaba bitekanijwe ko umukinnyi wa mbere ari buza gusesekara mu mujyi wa Musanze ku isaha y'isaa 7:50. Claude Itimana, Flash TV.